Nongeye kubasuhuza inshuti zacu, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Kandi nkomeje gushimira abahora badukurikirana bakurikirana ibiganiro byacu, namwe ku bashyashya, nongera kubibutsa kanda subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibageraho neza nta kibazo. Kuri uyu munsi rero nabateguriye ibintu bitandukanye. Nateguye ikiganiro kireba abadamu ndetse n'abakobwa ku bintu mukunze gukora mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ariko bidashimisha abagabo, cyangwa se mu gihe mugiye gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina bidashimisha abagabo. Umugabo ushobora gukora ibintu bibi kuri we cyangwa bitamushimishije, ntakubwire ko ibyo bintu ari bibi, ariko mu by'ukuri ibyo bintu bikamubangamira cyane. Ngiye kubikubwira rero ndabizi ufite amatsiko, ngiye kubikubwira kugira ngo ujye umenya uburyo kiwitwara kandi umenye ko bishobora no kumubangamira. Ikintu cya mbere abadamu bakora mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina nyamara ntigishimisha abagabo, ni ikintu cy'urusaku rwinshi cyangwa se gusakuza mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Nk'uko mubizi rero, gutuza cyane ngo uceceke ntabwo ari byiza, nabyo ntabwo ari byiza, ariko ntusakuze ijwi rirenge ku buryo n'abantu bo hanze bashobora kumva igikorwa urimo gukora, cyangwa se umuntu mutandukanyijwe n'igikuta uri mu cyumba kindi kugira abe yakumva ibyo muri gukora. Ibyo nabyo bibangamira abagabo cyane. Umugabo ashobora kuhita abikubwira ko byamubangamiye, ariko urusaku rwinshi ntabwo ari rwiza. Ni hahandi uzabona muri mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ariko ukabona umugabo agufashe ku munwa, icyo gihe urusaku rwawe ruzaba rwarenze urukenewe. Yego ntutuze, ariko nanone ntusakuze cyane ngo ijwi rirenge rijye hejuru, ntabwo ari byiza. Ikindi kintu nanone kibangamira abagabo ni ukuvuga amagambo menshi mu gihe mugiye gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se mu gihe muyirangije. Mu gihe mugiye gukora imibonano mpuzabitsina, kubwira umugabo amagambo menshi aterekeranye n'icyo gikorwa ntabwo ari byiza. Kandi nanone mu gihe musoje imibonano mpuzabitsina, ntabwo ari byiza guhita wihutira kumubwira ibindi bintu mu gihe akiri kuruhuka. Urabizi ko iyo ni nka siporo muba muri mumaze gukora, muba mukirushye, mugomba kubanza mukareka mukaruhuka, ibindi byose ukaza kubimubwira nyuma kuko muba mukiri kumwe. Rero ntabwo ari byiza guhita ubwira, arakumva ariko ibyo ndi kukubwira ashobora kuba atabikubwira ko bimubangamiye, ariko ahanini umare mwinshi w'abagabo ntabwo ibyo bintu babikunda, ntabwo biba ari byiza kuko birababangamira. Ikindi kintu nanone kibangamira umugabo akaba ashobora kuba atakikubwira nyamara cyamubangamiye, ni ukumera nk'igiti mu gitanda. Ubwo ni mu mibonano mpuzabitsina. Ntabwo ari byiza ko niba uri mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina n'umugabo wawe, wifata ugasa nk'aho ari we wenyine. Nababwiye ko igikorwa ari cy'abantu babiri, ntabwo ari we wenyine rero ugomba gukora, nawe ugomba guparitisipa ukumva ko nawe igikorwa ukirimo nawe ugakora. Ntugende ngo ubure aho gusa umugabo akore narayinze arangize, oya, nawe ugomba kumera nk'igiti mu buriri kuko nabyo ibyo ngibyo nabyo bibangamira umugabo wawe, biramubangamira, ashobora kuba bitabikubwira ariko mu by'ukuri biba byamubangamiye. Ikindi kintu nanone abagore bakunze gukora nyamara kibangamira abagabo, ni ikintu cyo kuzana sije cyangwa se kuvuga ku bintu byo kubyara mu gihe muri mu mibonano mpuzabitsina. Ibyo bintu ntabwo ari byiza. Niba mugiye gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se nyuma yayo, ntabwo ari byiza guhita ubwira umugabo wawe ibintu byo kubyara. Yego ushobora kuba ushaka kubyara cyangwa se nanone ushaka ko muboneza urubyaro mwiproteje, ariko ntabwo ari byiza mu gihe igikorwa cyatangiye. Ntabwo ari byiza yuko uhita uzana iyo sije ugahita uvuga ku bintu byo kubyara. Ibyo ngibyo mubishakira undi mwanya wabyo, ariko mutari bukora imibonano mpuzabitsina mukabishakira undi mwanya wabyo mukaza kubiganiraho neza mutuje. Ntabwo ari byiza rero kuko nabyo bibangamira abagabo, ashobora kutabikubwira mukabiganira ariko mu by'ukuri yabangamiwe. Ikindi kintu nanone nakubwira abagabo badakunda mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, umugore wiharira umwanya wose.
Yego twiga uburyo bwinshi ushobora gufata mu mugabo wawe uburyo bwinshi ushobora gukora mu gihe kimono mpuzabitsina ariko nanone ukamenya ko umugabo ni umutware w'urugo umugabo niwe ugomba gufata umwanya munini nawe yego urakora ntutuze ariko nanone ntiwihari umwanya munini ngo ushake kwerekana ko uzi ibintu byinshi oya ugira akanya kawe kandi ukamenya ko umwanya wawe mu gikorwa ari umwanya muto kurusha umugabo ukareka umugabo akihari umwanya agakora ibyo nabyo iyo wihariye umwanya munini umugabo biramubangamira ashobora kutabikubwira ariko nabyo aba yabangamiwe ayo ni amabanga ndi kubibira uburyo ki abagabo babangamirwa ariko ntibabivuge ibyo nabyo bibangamira abagabo wowe urareka niba muri mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina urareka umugabo wawe akaba ari ufata umwanya munini kuko ni umutware niwe mugabo niwe ugomba gufata umwanya munini ikindi kintu nanone nabwira abadamu cyangwa se abakobwa kibangamira abagabo ikintu cyo kuzimya itara mu gihe mugiye mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ntago ari byo ikintu nakubwira ushobora kubikora yego ibyo bintu ariko mu gihe umugabo wari ukubwiye ati sheri zimya itara ariko mu gihe atabikubwiye ntago icyo kintu ugomba kugikora ujya kuko umugabo wawe niba mugiye mu mibonano mpuzabitsina ashaka kukureba ashaka kureba uburyo cyuremwe ubwo rero urumva kuvuga ngo ugiye kuzimya itara ntago ari ikintu cyiza wabikora wubashye umugabo wawe ko yabikubwiye ariko nanone uyo wifashe ukarizimya ashobora kugira isoni zo kukubwira wowe nase ricane kuko igikorwa cyaba cyatangiye ariko nanone ntago ari byiza mu by'ukuri kuba wafata ukwifata ukazimya itara nta kintu kuko abashaka kureba niho yumva muri we ameze neza akumva mu mubiri kuko bari kukureba ariko mu gihe wazimya itara nta kintu kimwe ari bubone ariko mu gihe uri kureba kuko niho umubiri we ukomeza kugira ubushake bukazamuka kuko aba ari kukureba rero ikintu cyo kuzimya itara nacyo ntabwo ari cyiza keretse mu gihe umugabo wawe aba yabikubwiye ikindi kintu nanone nabwira abadamu ni ikintu cyo gucamo igikorwa hagati cyatangiye icyo kintu nacyo ntabwo ari cyiza kandi nababwiye ko igikorwa ntabwo gitangira kuvuga ngo mugiye guhita mukora imibonano mpuzabitsina oya ahubwo n'amagambo muba muri kubwirana mutegurana mu mutwe icyo kintu nanone abadamu benshi bakunda kugikora ugasanga umudamu ari kumwe n'umugabo we batangiye icyo gikorwa cyo kubwirana amagambo meza bategura imitwe yabo kugira ngo binjire mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ariko ugasanga umugore aravuze ati hari ikintu bagiye gukora mu gikoni oya ibyo ntabwo ari byiza ibyo bintu bibangamira abagabo cyane kuko aba yamaze kwishyiramo ko mugiye gutangira igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina niba uzi ko wa mudamu we cyangwa wa mukobwa we hari ikintu utatunganyije banza ugitunganye ukirangize cyangwa se umenye ko uri buze kugikora nyuma imibonano mpuzabitsina irangiye nanone ngikomeza kubwira abadamu uburyo ki bakitwara mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ibintu bigiye bimwe na bimwe bigenda bibangamira abagabo ikindi kintu nababwira mwa badamu mwe munkurikiye ikintu cyo kuvuga ngo ugiriye impuhwe umugabo wawe ibyo ngibyo ndabizi ushobora kudahita ubyumva ariko ni bwa buryo umugabo muba muri mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina maze igitsina cye kikagwa ntago ugomba kumwereka impuhwe ibyo nabyo abagabo barabyanga ntago ugomba kumubwira sheri ihangane bibaho oya nabyo abagabo birababangamira icyo kintu nacyo ntago bagikunda niba koko muri icyo gikorwa ukabona birabaye ibyo umenye ko ari ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe ni ibintu bibaho rero wowe ahubwo uramureka mukabanza mugakomeza mukaganira amagambo meza kuko igitsina cye kirongera cyitegure mukomeze igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ntabwo ugomba kumwereka impuhwe mubwire ngo sheringi ihangane bibaho ngo nta kundi oya ibyo nabyo bibangamira abagabo cyane ikintu we nasozerezaho mbabwira kindi kibangamira abagabo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ni ikintu cyo kuba uri umugore cyangwa se uri umukobwa utateguye ahantu hari bubere imibonano mpuzabitsina kuhategura mvuga ni ukuhagirira isuku ugasanga nk'umugore umugabo waraje asanze ibintu bimeze nabi mu cyumba harajagaraye ibyo nabyo biri mu bibangamira abagabo kuko niba umugabo yaje agasanga ahantu hagiye kubera igikorwa hameze neza nabyo biri mu bimumotiva
kuba yagira ubushake kandi nawe akumva arakwishimiye cyane. Nababwiye ko isuku ni ikintu gihambaye cyane. Gihambaye umugore agomba kwitaho kuko kiri mu bintu bya mbere abagabo bakunda. Nta mugabo n'umwe udakunda isuku, umugabo akunda isuku kuva hasi kugera hejuru. Niyo mpamvu rero isuku ugomba kuyitaho yo muri chambre ahantu hari bubere igikorwa kimora mpuzabitsina, kuko nabyo niba umugabo aje agasanga hameze neza harateguye ntago arumva yishimye muri we, ntago ari bukubwire arumva nasanga hari n'umwanda ntabyo ari bukubwire. Nakubwiye ko ibyo bintu bagabo ntago bakunda kubivuga cyane ntabyo ari bukubwire, ahubwo bisaba wowe wibwirize, kuko abagabo bakunda abagore bibwirize asange ibintu byose bimeze neza. Ikindi kintu nanone abagabo nakubwira badakunda mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, niba umugabo wavuye mu kazi uri umugore, wavuye muri douche byarangiye wisize amavuta makiyaje yego ndabyumva, ariko niba kukubonye ko umugabo wawaje kandi uzi neza ko icyo gikorwa kiri bubi, ugomba gusubira muri douche. Ugasubira muri douche izo makiyaje zawe ukazikura, ibyo bintu byawe ukabyikura, kuko niba tuvuga urugero mu gihe cyo gutegurana ntago uzi kalese umugabo wari bukorere, kandi niba uvuye muri douche ntago uhita wisiga niba uzi koko icyo gikorwa kigiye kuba, ntago uri bwisi kuko ibyo bintu nabyo wisiga makiyaje cyangwa ibiki bibangamira umugabo, ntabyo akubwira ariko nabyo biba byamubangamiye. Amavuta wisiga, ayo ma rouge à lèvres wisiga, amatilo, byose biramubangamira niba mugiye mu gikorwa koko uzi ko kiri bubi. Ntabwo ureba ngo hashize isaha uvuye muri douche, ntabwo ureba ngo hashize iminota 30 oya, ahubwo nawe urasubira muri douche kugira ngo nawe niba avuye mu kazi arajya muri douche mwese mujye mu mibonano mpuzabitsina mumeze neza, imyanya imeze neza. Ibyo bintu nakubwiye ni ibintu koko abagore bakora bibangamira abagabo, birababangamira. Ushobora kwibaza ati se kuki atabimbwiye? Nakubwiye ko ibyo bintu abagabo ntago bakunze kubivuga ko bibabangamira, ariko mu by'ukuri bo ubwabo bazi neza ko icyo kintu cyangwa se ibyo bintu byababangamiye. Rero ni ikintu uwo uri umugore cyangwa se uri umukobwa ugomba kumenya kugira ngo ujye wibwiriza ubikore neza kugira ngo mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina birusheho kugenda neza. Nkomeje kugushimira rero wowe wankurikiranye, nizere ko mwinzi inama maze kuguha harimo byinshi wakuyemo, kandi nkeka ko byose ntago ariko wari ubizi, ariko ubimenye neza ko ibi bintu ugomba kubimenya kugira ngo urugo rwawe rurusheho gukomera kandi rumere neza. Murakoze, ndabakunda.